usigara cyicaro Nyamagabe we hora kwisonga Tutubariye kuduhiga Nyamagabe we uturere twose muhore kwisonga U Rwanda rurakataje mu iterambere rirambye. Ibi byabereye benshi y'amahanga bibaza ibanga abanyarwanda tugendana. Twe twambaye kirezi tuzi ko kira. Tuzakomeza tubahige kuko intore zirusha intambwe dutoje gukorera ku mihigo. Imihigo y'akarere ka Nyamagabe mu mwaka wa 2016 2017 twahize imihigo 71. Muri iyo mihigo 38 iri mu rwego rw'ubukungu, imihigo 18 iri mu rwego rw'imibereho myiza y'abaturage, naho imihigo 15 ikaba mu miyoborere myiza ndetse n'ubutabera. Ibikorwa byatoranijwe byashyizwe mu mihigo byatoranijwe hashingiwe ku byifuzo by'abaturage, aho abaturage bagaragaza ibyo bifuza byakorwa kandi byahindura imibereho myiza yabo birushaho kuba myiza. Ikindi kandi hashingirwa no kuri gahunda za guverinoma muri za nkingi enye, hakarebwa ibyerekezo bigari by'igihugu, icyerekezo 2020, gahunda y'imbaturabukungu ndetse na gahunda ya guverinoma y'imyaka 7. Iyi mihigo iri mu nkingi zose za guverinoma yahizwe itangiriye ku rwego rw'umuryango. Turicara mu mudugudu, umuturage wese agatanga ibitekerezo, yarangiza akiha n'ingamba z'uko azabigeraho. Mu mihigo ngandurarugo muri aya mezi 6 abanza y'umwaka w'imihigo twahuje ubutaka hahingwa ibirayi kuri hegitari 8681, ibishyimbo kuri hegitari 9630 ndetse n'ibigori kuri hegitari 9754. Abahinzi ubwabo barihamiriza ibyiza byo guhuza ubutaka buhingaho igihingwa kimwe cyatoranijwe. Natangiye ndi umuntu uhinga ibiro bitarenga 200. Ntago narinzi numvaga banavuga ngo toni nkumva ko ntazi icyari cyo. Aho nagiriye mu mahugurwa nkamenya kurwanya indwara n'ibyonnye, nkamenya gukurikirana igihingwa cy'ikirayi mu murima. Nukuvuga ngo ubu ngubu niguriye moto, maze kugura n'imodoka. Imodoka twayiguze miliyoni 30, niho tukiyigura. Moto yo twari tuyimaranye iminsi, moto yari yayiguze miliyoni 2 n'igice. Mu guhangana n'imbogamizi z'ubutaka busharira, gukoresha ishwagara, imbuto z'indobanure ndetse n'izindi nyongera musaruro n'igisubizo kirambye. Ibi kandi nibyo bidufasha kubona umusaruro ukwiye kuri hegitari. Leta yashyizeho gahunda ya nkungane ku fumbire mvaruganda. Ubuhamya bw'imparirwa mihigo birahamya ko ku rugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere. Ishwagara buriya yaduteye inkunga cyane, yankunganire yaduteye inkunga ku buryo abahinzi bose iyo tubigishije dukurikije uko tubibere ku by'ubuhinzi bose bamaze kubijijukirwa ku buryo ubona umuhinzi wari wese afite imbaraga n'ubushake bwo kubikora. Urebye umurenge wa Buruhukiro ufite uruganda rw'icyayi rushyashya rwatangiye 2013, ariko urebye uko rukora, ukuntu abaturage bishimiye aho bagurisha umusaruro, ukuntu uruganda rugenda ruzamura umusaruro umunsi ku munsi, urabona bitanze icyizere cy'iterambere ry'abaturage. Ariko si nibyo byonyine, si n'uruganda, n'ibihingwa bisanzwe. Uriya materasi y'indinganire bayabyaje umusaruro. Ibigori bahingamo, ibirayi bahingamo, ibishyimbo bahingamo, urabona baritabiriye gukoresha ifumbire, yaba ifumbire y'imborera, yaba ifumbire mvaruganda. Umusaruro wabo wariyongereye ku buryo bushimishije. Mu buhingo ngengabukungu, icyayi cy'u Rwanda cyahogoje amahanga. Akarere ka Nyamagabe kabarizwa n'inganda 2 zigitunganya. Ibi nibyo bituma twongera ubuso giteyeho umwaka ku wundi. Muri aya mezi 6 hegitari 143 nshya zateweho icyayi, maze toni 1244 zitunganirizwa mu nganda zacu za Nyamagabe. Icyayi twe dusarura buri kwezi twe tujya kuri sako tukazana amafaranga. Urabona nko ku cyayi ko kuri hegitari dushobora gusaruraho nka toni n'ibiro 200. Ubwo rero toni n'ibiro 200 ukubye n'amafaranga 90, urumva ashobora kuba ibihumbi 180 n'andi makeya. Kandi amafaranga akaza buri kwezi. Akarere ka Nyamagabe ubu kari mu turere ducumbikiye inganda nyinshi zitunganya ingufu z'amashanyarazi mu gihugu.
aya mashanyarazi ntabwo acejeje abaturage gusa, ahubwo nibo ba mbere bayahabwa mbere y'uko yerekeza ahandi. Ingo 504 kuri 660 zari ziteganyijwe ubu zimaze kubona amashanyarazi mu ngo zabo. Mu rwego rwo guteza imbere imiturire iboneye cyane cyane mu cyaro, imirimo irarimbanyije mu mudugudu w'icyitegererezo mu kagari ka Sovu uho mu murenge wa Mugano, ahari kubakwa IDP modo y'icyitegererezo. Ndabanza nanashimire Perezida Paul Kagame yuko ari umusaza ushoboye cyane, avuga ati abantu nibature heza, bagezweho iterambere, amazu, amashanyarazi n'umuhanda mwiza. Inaha dusa nkaho twazigajwe inyuma n'amateka, mbega gutuzwa mu mazu meza, muhazanye amashuri, yewe n'ayo mataje ntabwo twari tuyazi, bamwe none yahageze. Ayo mazu meza rero nayo ni nkaho tuvanywe muri nyakatsi, ibyo naryo ni iterambere. Muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 dusatira umusozo, gahunda y'imbaturabukungu ya kabiri EDPRS2 ndetse n'icyerekezo 2020, intego yo kwegereza abaturage amazi meza n'impakanizi y'umuzingi. Aha niho tuvoma imishinga yo kubaka imiyoboro y'amazi ifasha mu gukwirakwiza amazi meza mu duce twinshi tw'akarere ka Nyamagabe. Aya mezi 6 turangije asize imiyoboro 2 y'amazi yuzuye, abaturage basaga 2,000 bavoma amazi meza hafi yabo. Kuvoma, umwana yajyaga kuvoma akamara nk'amasaha 2 cyangwa 3. Ubu ngubu ni igisubizo, twabonye igisubizo rwose. Imirimo irakorwa, amasuku, tukabona amazi yo kunywa meza, n'abana ntabwo bagipfusha umwanya musa. Mu rwego rw'ubwikorezi twahize benshi, imirimo yo kubaka umuhanda w'amabuye wa kilometero 0.6 mu murenge wa Tare muri santere ya Gasarenda igeze ku kigero cya 39. Mu Gasarenda bitewe n'uko ivumbi ryari ritumereye nabi, ivumbi rizagabanuka mu mazu yacu, tugira isuku mu byo ducuruza. Uyu muhanda numara gukorwa, icyo kijyanye n'ubuhahirane kizoroha hagati y'umurenge wa Tare n'imirenge ya za Buruhukiro, za Mushubi ndetse na Gatare, imirenge yo hirya iriya. Nawe imirimo yo kubaka ikibuga cy'indege ntoya igeze ku kigero cya 95% isozo, mu rwego rwo kongera umusaruro no guhanga imirimo idashingiye ku buhinzi. Ibikorwa remezo nk'amasoko, amahoteli byashyizwemo imbaraga. Isoko rya kijyambere rya Gasaka imirimo igeze ku kigero cya 38%. Naho imirimo yo kubaka hoteli Nyungwe Backpackers irakomeje mu nkengero za Nyungwe. Naho isoko riciriritse ryaruzuye mu Miko mu murenge wa Cyanika. Ibikorwa remezo byose kandi byagize uruhare mu guha akazi abantu 1921, harimo abagabo 1097 ndetse n'abagore 824. Imahirwa mihigo kuzigama bimaze kuba umuco, ibigaragaza n'ubwitabire bw'abagana ibigo by'imari mu karere ka Nyamagabe. Abanyamuryango bashya barisukiranya mu gufunguza konti mu bigo by'imari byegereye rubanda bya Sako, bakabitsa ndetse ntibatinya no kwaka inguzanyo ngo biteze imbere. Akarere ka Nyamagabe turi imahirwa mihigo mu kugira amashyamba menshi. Hano dushingira kudakura mu ruge, twongera ubuso bushya ndetse tunavugurura amashyamba ashaje. Muri aya mezi 6, hegitari 253 zatewe amashyamba, naho hegitari zisaga 19 ziriho amashyamba ashaje zirasazurwa. Ngo nta misoro nta mahoro, amahoro yahungabana. Iyi mvugo ni ukuri. Ibi byatumye muri uyu mwaka w'imihigo hahigwa kongera imisoro ikagera ku mafaranga miliyoni zisaga 998. Aya mezi 6 tukaba tuyashoje dukusanyije miliyoni 304. Imihigo kandi ya 2016-17 ni imihigo mu by'ukuri w'imwaka igaragaza udushya, ndetse ikaba ari n'imihigo mu by'ukuri ubona iriho igenda ituganisha ku cyerekezo dushaka kuganamo 2050. Muri utwo dushya navugamo nk'iki kibuga cy'indege gitoya duhagazeho twiyubakiye, navuga nk'aho dutunganya umudugudu w'icyitegererezo, ibizwi nka IDP model villages turiho twubaka mu murenge wa Mugano, ariko noneho ukaza budasanzwe kuko ni ahantu harimo inyubako nk'amashuri zizagaragara zigerekeranye, inzu z'amagorofa. Ni ibintu bidasanzwe mu mirenge y'icyaro cyangwa se ahantu h'icyaro. Kuzamukira mu iterambere abanyarwanda twabigize umuhigo. Ibi byatumye hashyirwaho gahunda ya VUP, maze natwe nk'imparirwa mihigo tuyakirana na yombi, maze abatuye Nyamagabe ibavana mu bukene batera intambwe igana heza. Amezi 6 dusoje
imiryango 2486 yahawe akazi k'imirimo y'amaboko, naho imiryango 3304 ihabwa inkunga y'ingoboka ibafasha kubona iby'ibanze mu mibereho yabo ya buri munsi, ndetse imishinga y'imiryango isaga 500 ihabwa inguzanyo muri gahunda ya Financial Services. Uku gufasha abatishoboye kandi kwageze no kubacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi badafite aho baba, maze imiryango 20 itangira kubakirwa amazu yo kubamo kugira ngo itandukane no kuvirwa ndetse no gucumbika. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ati gira inka munyarwanda. Iyi gahunda itumye abanyarwanda abatunzi byarabonwaga nk'inzozi, nayo uyu mwaka yashyizwe mu mihigo maze inka ziratangwa izindi ziriturwa. Aya mezi 6 dusoje, imiryango 156 yabonye inka muri gahunda ya gira inka. Guteza imbere uburezi muri uyu mwaka nabyo byashyizwe mu mihigo, maze twiyemeza kubaka ibyumba by'amashuri 39 ndetse n'ubwiherero 72. Muri aya mezi 6 dusoza, ibyumba 21 byamaze kuzura neza, biteye amabengeza ndetse abana batangiye kubyigiramo. U Rwanda ruteye imbere, niyo mpamvu abarutuye bagomba kuba bajijutse. Ibi byatumye abataye amashuri basubira mu ishuri, ndetse n'abacikirije kera bafashwa kwiga gusoma, kwandika no kubara. Abakuze 3412 bigishijwe gusoma, kubara ndetse no kwandika. Ubuzima buzira umuze niyo soko y'amajyambere. Iyi mvugo ngira ngo ntawe ukishidikanyaho. Mu gufasha imparirwa mihigo za Nyamagabe kugira ubuzima buzira umuze, abatuye Nyamagabe bashishikajwe kujya mu bwisungane mu kwivuza kugira ngo bafashanye mu kuvuzanya. Abagore babyara barindwa impanuka zaboneka igihe cyo kubyara, maze babyarira kwa muganga. Muri gahunda yo kubyara aho umuntu ashoboye kurera, ababyeyi bashishikazwa kuboneza urubyaro. Abakoraga ingendo ndende bagana amavuriro ndetse rimwe na rimwe bikaviramo ingorane zitandukanye, bavunwa amaguru, ubakirwa inyunganiravuriro poste de santé 3 hafi yabo. Mu bufatanye n'abaturage n'inzego zitandukanye ndetse harimo n'abafatanyabikorwa, hari impinduka nziza iri mu kugaragara mu mibereho y'abaturage hano mu karere ka Nyamagabe. Ibyo nabivuga nshingiye mu nzego 3, hari mu rwego rw'uburezi, hari mu rwego rw'ubuzima, hari no mu rwego rwo kureba impinduka nziza iri mu baturage batishoboye. U Rwanda rumaze kuba intangarugero mu ruhando rw'amahanga mu miyoborere myiza. Ibi natwe nk'imparirwa mihigo byaduhaye ishema, maze bitwongerera imbaraga zo gukomeza kwenyegeza iki gicaniro cy'imiyoborere myiza. Gahunda y'ukwezi kwahariwe imiyoborere myiza kurakorwa, ndetse hakorwa n'igenzura ry'uko abaturage bahabwa serivisi mu bigo binyuranye. Ya gahunda yo kwishakamo ibisubizo y'umuganda ishyirwamo imbaraga mu kongera ubwitabire, bituma n'agaciro kawo kiyongera kubera ibikorwa by'indashyikirwa byagezweho hifashishijwe umuganda. Umuganda tuwakira cyane kuruta mbere uko byari bimeze, kandi kubera umuganda amashuri dusigaye twiyubakira amashuri, dusigaye twubakira abatishoboye, gukorera mbese ibikorwa remezo byose tukabikora neza. Tuharura imihanda, nta kibazo tukigira cy'imihanda, ubuhahirane nta kibazo tugifite ku by'imihanda. Abaturage bashishikarizwa kugira uruhare mu bibakorerwa, maze bituma ubwabo bagira uruhare rutaziguye mu itegurwa, ishyirwa mu bikorwa ndetse n'isuzuma ry'imihigo bihereye mu muryango. Mu gutangira serivisi nziza ahantu haboneye kandi hagendanye n'icyerekezo cy'u Rwanda, inyubako y'akarere nshya yaruzuye. Imirimo yo kubaka ibiro by'umurenge wa Kamegeri igeze ku kigero cya 68%. Indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda bishyirwa imbere, maze gahunda ya Ndi Umunyarwanda ihabwa intebe kuva ku mudugudu kugera ku karere. Ubufatanye ku nzego zose nibwo butumye iyi mihigo yeswa. Imparirwa mihigo za Nyamagabe turi urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere. Twiyemeje kwesa imihigo uko twayisinye, kandi tukayesa ku bufatanye nk'uko bigaragazwa n'uruhare rwa buri wese, kuva umuturage mu mugenerwabikorwa ariko akaba n'umufatanyabikorwa mu mihigo. Abafatanyabikorwa bacu ku rwego rw'akarere bagira uruhare muri ya mihigo ihindura imibereho y'abaturage kugira ngo irusheho kuba myiza. Turashimira cyane abaturage, turashimira inzego zose kuva ku nama njyanama, tugashimira abafatanyabikorwa bibumbiye mu ihuriro ry'abafatanyabikorwa ku rwego rw'akarere, inzego zose dukorana ku rwego rw'akarere, dushimira n'abakozi bagira uruhare mu gushyira mu bikorwa iyi mihigo. Tugeze mu cyiciro cya mbere cy'amezi 6, kandi no mu gihe gisigaye
imihigo nk'uko twayisinye tuzayesa ku bufatanye. Imihigo irakomeye kandi irakomeje. Uruhare rutaziguye rwa buri wese mu muryango kugera ku karere niryo banga twifashishije, none umusaruro ubaye kwesa imihigo. Nubwo intambwe itewe ishimishije, urugendo rw'iterambere rwo ruracyahari. Gusa ubushake n'ubushobozi ntawe twigimba, kandi nta shiti ko intego yo kugana heza izagerwaho. Imparirwamihigo za Nyamagabe, urugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere.